akiza gashinze sinzotirimuka hera cyane ninjiye hera cyane uburiza nicyo bintu jambo nashaka ngo yatanze uburiza bw'iki yatanze uburiza bw'amatungo niwe yatanze mbese yabonye ko ari nta kundi yakwegera Imana ayegereje donc abona yayegera muri ubwo buryo. Yesu ashimwe cyane. Yumvaga uburiya bugingo bwakoze icyaha bugomba kugira gute, ubwo bugingo bugomba kugira gute kurimbuka. Niwe ntama w'Imana. Noneho rero abikoze kuko ari cyo ngicyo yari yagize arayishurirwa yumva kuko ubwo bugingo bwakoze neza bugomba guseswa bukameneka. Yesu ashimwe cyane. Yesu ahimbazwe. Aba ngo bazabona ishano abagendeye muri iyo nzira ya Kayini. Igihe cyose utarahagarara kuri izo bintu zo kumva zo gututubikana kwawe, zo kwiyiriza kwawe, zo gutanga kwawe, zo gukora ikindi kintu wakora. Iyo twagiye iyo habaye ikintu, iyo twatabaye nk'ahantu niho umuntu azayumva. Bazavuga bakavuga imirimo ya muntu, barangiza baza gusoza bakavuga ngo iyo mirimo yiwe nayo igiye igize gute bimuherekeje. None ugashaka iyo mirimo ye, iyo bavuga n'iyo mirimo ye, ari umwatubwiye ngo yigeze gutanga igikosa kiba cy'imfizi ngo cy'ubugondo, ashaka kudetaya n'amabara y'ibitangaza n'ibikiri. Aravuga ngo bavuga isengero abayekari yari yarubatse bikani usajya jambo wa musi uriya mutwara abasirikare, uriya abantu bagiye kubwira Yesu kuko umugaragu we yarwanye, ngo baramubwiye bati uyu nawe nuwo kugirirwa neza. Bati kuko n'urusengero dufite aho duteranira niho barutwubakiye, nawe nuwo kugirirwa neza. Ariko we ihishurirwa rye ntabwo ryari n'iryo ngiryo. Noneho Yesu wagiye aragenda bakijyayo iwe noneho kubera guca bugufi yumva ari nta mpamvu yuko bakwinjiriye. Aragenda aramusanganira ati mwana, ati ntibinakwiriye ko mu by'ukuri wanagira gute wanakandagira iwanjye. Ati nanjye ndi umutwaro utegeka, mbwira abantu kandi kanatwara. Ati iyo mbwiye umwe ngo nagenda azagenda ndamubwira ngo nagaruke. Ati utegeke gusa hasigaye biri Bwana sifiwe sana. Aravuga ati utegeke gusa hasigaye birikora. Aravuga ati nabe. Ati narenga sinari nawe nakwizera ko kumeze. Yesu ashimwe cyane. Igihe cyose tuzumva n'Imana twagiye Kanyari. Tuzumva n'Imana yuko twatanze bakakubwira ngo utange Abeli wawe n'ikintu kiri bukore ku mutima, bakumva kuko ariko icyo gihe ari uzabona privilege, ari uzabona uburenganzira cyangwa se kwiyiriza, akumva kuko ari Imana izahagarara ikareba iyo sufrance y'icyo yaragize ikora gakora. Ariko sisi niho yanditse hano aravuga ngo bazabonesha kuko bagendeye mu nzira ya Kayini. Bumva kuko muzukuri mu gukiranuka kwa Mungu hari Imana ishobora ahubwo uretse nuko gukiranuka uretse no gukiranirwa noneho nizo umuntu akiranuka. Yaravuze ngo bimeze nk'uko kushwambagara. Aravuga ngo bimeze nk'uko kushwambagara, nta nubwo arekeye aho ngaho. Noneho tekereza kenda kushwambagara nako gafite ubizinga. Aravuga ngo gukiranuka kwa Mungu nuko nguko niko kuba kumeze. Nuko niko kuba kumeze. Aravuga ngo umwiza avuga ngo ni nk'uko kuruzitiro rw'amahwa. Mwameze nk'uko kw'igitovu none ubaye nk'uwisumura urusha abandi. Nk'uko kw'Imana izibona umuntu. Ni nayo mpamvu twamanitse amaboko. Bwana sifiwe sana. Bwana pewe sifa. Kuri 20 bariko mwebwe bakunda.
mwiyubake kubwo kwizera, kubwo kwizera ibyera cyane, musengere mu mwuka wera, mukorere mu rukundo rw'Imana, mutegereze imbabazi z'umwami wacu Yesu Kristo zisohoza ku bugingo buhoraho. Ariko mwebwe tumaze kumenya ibingibi twabisamo kuri twumvise ko ari nta cyiza cyava mwana wawe na Yobu ku by'abantu yarakiranutse rwose, ariko muriya abantu cyane cyane iyo bakubwira abandi babereka kiriya gitabo cya Yobu bakababwira, ndetse nk'urugero bagomba gufatiraho kubwo gukiranuka. Ariko Imana hari ikintu yashakaga kubereka. Yobu yahagararaga gukiranuka kwe, ariko Imana yo yashakaga izo byose yabimunyujijemo kugira ngo imwereke kuko gukiranuka kwiwe ikwagirira umumaro abandi bantu bameze nkawe. Kutagirira Imana umumaro ntacyo yaba yihaye anayikiranukiye muri ubwo buryo bwiwe yumva. Ariko amaze gusobanukirwa ebana ngo zamuteye kugira ngo kwicuza. Azimutera kwicuza aranihana, noneho ava muri ya myumvire yiwe ya Yobu yo gukiranuka kwa muntu, noneho hajya mu gukiranuka kw'Imana. Akavuga ngo ariko noneho hariho gukiranuka kwagize gute? Wahesha kudaheshwa iki? Kudaheshwa uko niko gukiranuka. Uko gukiranuka niko duhagazemo, niko twemeye, twasanze ukwacu twakurambitse hasi we, nta n'icyo kuvuze, nta gukiranuka kwa muntu. Tumaze kukurambika hasi, noneho twemera uko gukiranuka twahawe na Data nko muri Kristo Yesu. Haleluya. Tumaze kwemera uko gukiranuka, noneho duhita tuba abakiranutsi muri ubwo buryo, mu mwuzuro Imana yashakaga. Tuba abakiranutsi atari uko twakiranutse ubwacu, ariko ahubwo ni ugukiranuka twahawe n'Imana. Twemeye gukiranuka kw'Imana, duhita tuba abakiranutsi. Haleluya. Ariko igihe tutishaka ngo nuzukuri gukiranuka kwacu, cyo cyose tuzaturwanya Imana, tuzaba turwanya igitambo cy'Imana yatanze ku bwacu. Haleluya. Amen. Imana ishimwe bene Data kubw'uyu munsi, kuba twongeye guhura. Niba hariho ibihe biba byiza biraba, ni igihe umuntu akoze ku butumwa bwiza, umuntu aza yumva yuzuye ibyishimo. Hari igihe nko mu rugo iwanjye muri shambure izasoma kuna ikintu cy'utwa gaseka, abana bakaza kundeba batese wabaye iki, murimo muravugana nanjye. Nta bindi bintu bibaho byiza bisa binezeza umuntu ku butumwa bwiza. Iyo twamaze kumenya neza icyo Kristo yatumanye, none ura muri bitari wahindura cyane kurusha ubuki. Akaba kandi ahumura neza ngo kurusha iki, ubu burabyo bwose iyo babuvanze bagakura mwari amavuta, agahumura cyane kurusha iyo humuro yiwe. Rero abantu abo yamaze gusaba baza bayumva ahari hose bazagenda bayumva, bakumva banyuzwe n'iyo humuro. Nta kwirirwa ushaka iriya ntuze kuri gusiga ngo waze utukura. Iriya ni kiraki ikibari mu kubuza abantu kwikoroma. Yewe uranyurwa none ashaka kumva ngo ubu hari abantu benshi duhura bakambwira ngo ariko ubundi ngo izo mvi ngo wazitwikiriye ukazisha ugashaka impuze ukazireka kandi nkabwira ndi byonye nta mpamvu rwose niba zaraje banyuzwe n'ibyo ngibyo sinshaka kwihindura ukundi ariko ikamba ry'abasaza reka arakoze cyane. Kwizera nyine n'ibyiringiro byacu, kandi akaba ari n'amahoro n'ubundi. Nanjye ngiye gatoya
ihesha ubwenge bw'imigenzereze no gukiranuka no gutungana no gutunganya no kutabera, niyo ihumuzwa kurujuka, n'umusore ikamuha kumenya no kugira amakenga, kugira ngo umunyabwenge ategeke amatwi yunguke ubwenge, kandi umuhanga agere ku migambi itunganye. 6, amenye gusobanura imigani, amarenga, kandi n'amagambo n'ibisakuzo by'abanyabwenge. Imigani igice cya mbere uri ku murongo wa 3 kugeza 6. Imana ishimwe. Haleluya. Ibintu byahanuraga Kristo wari utaraza, kuko n'ubundi uzasanga hano mu migani ariwe bagenda bavuga ko ari we bwenge. Noneho aya magambo igice cya 6 naho bavuga ngo amenye gusobanura imigani, amarenga, kandi n'amagambo n'ibisakuzo by'abanyabwenge. Uyu munsi wa none niho icyo gihe twicaye kugira ngo ibi turiho tuvuga by'ubumana bwa Kristo abantu babashe kubyumva. Ntabwo ushobora kubyumva atari ya Mana nyine yaguhaye bwa bwenge bwo kubasha kumva imigani, amarenga, n'amagambo n'ibisakuzo by'abanyabwenge. Uyu munsi wa none hari ibyo turimo twita ngo ubuhanga cyangwa se ubwenge. Ubwenge, reka mvuge nk'abanyamadini b'abahanga hano muri iki gihugu cyacu. Njyewe mbara uwa mbere n'igitwaza. Kubera iki? Igitwaza yinjira mu masiyanse, akinjira mu noneho bya bintu byose yamaze kubibona akabizana mu buryo bw'aho ari Imana yagize ite yabivuze, aribyo yagiye asoma mu interinete, aribyo yakurikiye akura ahandi hantu, noneho akabizana nk'aho ari hishurirwa yagize, ababyumva koko itarasohora ngo babibone, bagahita bavuga bati biriya ni ukuri. Nicyo gituma rimwe na rimwe agomba igikuta akavuga, yamara kuvuga akabwira abantu ngo Imana yabimubwiye, agatanga igihe kumbi yabisomye, yagira kuri cya gihe akabona bya bintu yavuze ntabwo bisohoye, noneho ubwo urabyumva ikiba gisigaye. Muribuka ko hari igihe yigeze kubwira abantu akababwira ngo n'ibimenyetso ngo by'ukwezi n'ibiki, icyo gihe cyanga gusohora nawe arahera, wajya kubishakira muri Israel wanze abitegerereze. Noneho rero si ibi ngibi yashakaga kuvuga by'ibihe cyangwa ibyo tubona, ahubwo yashakaga kutubwira, yashakaga kutubwira wishukirwa ubumana. Noneho abandi rero bakazana imigani y'abakecuru bakatubwira ibijyanye n'ibyifuzo byabo, baretse bwa bwenge buturuka mu Mana. Kuko kumenya Kristo niwe bwenge, kandi kumumenya nihishurirwa ridashobora kwigishwa n'ubwenge bw'abanyabwenge b'iyi si, ahubwo n'ubwenge buturuka ku Mana ishobora gusobanurira abantu ikabamenyesha ibyo kwizera ibyo ari byo. Niyo yaduhaye, haleluya, niyo yaduhaye icyo kintu cyo gufunguka mu mutwe, kugira ngo uyu munsi wa none duhagarara aha ngaha dusobanukirwe ikintu ko nyuma y'ubu buzima dufite ubundi buzima tuzabamo. Aho babishaka bakavuga ngo abapfuye bazongera kubaho, bagashakisha ukuntu bazongera kuzuka, icyo ngicyo bakakibura bagasanga kitabaho, bakagonga igikuta kigatuma noneho n'icyitwa ubumana kiba muri bo, bananirwa kurekura ibyo bafite, ahubwo bagashaka kugira ngo bigire imbere, bamenyekane, bahagarare muri cya kintu nk'uko Satani yayobeje abantu akabavana mu kuba munsi y'ubumana
ngo abe ariyo baramya, ahubwo abantu bashaka nabo kuba imana, noneho bagurana icyitwa ubwenge bwa muntu, bagurana ubwenge bwa Satani. Noneho umuntu ariho arakorera mu kibuga cya Satani, yakorera mu kibuga cya Satani akayobya abantu ababwira ko bariho bajya ku mana, ariko bamaze kuyobya intekerezo zabo. Kuko icyiza cya muntu, gukunda kwa muntu ni ukurwanya imana. Icyiza cya muntu, gukunda kwa muntu ni ukurwanya imana. Kuko wamaze guhagarara mu mwanya wo gushobora no kuba hari icyo wakora. Icyo gihe abantu bagashaka kumenya ibyiza, bagasohoza cya kindi cy'igiti umuntu yaririye muri Edeni cyo kumenya icyiza n'ikibi. Noneho cya cyiza n'ikibi wamenye kiguha guhagarara mu mwanya nawe wumva hari icyo ushobora gukora, kigatuma umuremyi wawe cyangwa umwami wawe wagacesheje ubuzima bwawe uvuga uti nanjye nakwibeshaho. Imana ishimwe. Reka n'ubundi ahangaha kuri karira ngo niyo iha umuswa kujijuka, n'umusore ikamuha kumenya no kugira amakenga. Niyo imuha kujijuka, n'umusore ikamuha kumenya no kugira amakenga. Kugira amakenga kurya ni ya mana iguha kumenya uko guhagarara mu mwanya. Amakenga ni nk'umuntu uvuga ati iki ngiki akavuga ati iki ngiki sinde bukigabe. Ku muntu rero nawe avuga ngo iki ngiki sinde bukigabe. Uwo ni umutego waba utezwa gukoreshwamo, wabyanga wabikundira kivamo. Ariko iyi Imana iri gutuye muri wowe, igakorera muri wowe, iguha amakenga, ukaba umunyamakenga. Kuki? Ni ukurekura, ukirekurira uwamugize umunyembaraga. Umunyembaraga akakuboha, akakujyana aho ashaka. Kuko intege za muntu zitakiriho, ahubwo tukibesherezwaho n'ubundi gusa. Imana ishimwe. Gatatu, imigani n'ubundi gatatu, duhere kuri umurongo wa 4 n'uwa 5. Nibwo uzagira umugisha n'ubwenge nyakuri mu maso y'Imana n'abantu. Reka twongere. Nibwo uzagira umugisha n'ubwenge nyakuri mu maso y'Imana n'abantu. Wiringire Uwiteka n'umutima wawe wose, we kwishingikiriza ubuhanga bwawe. Imana ishimwe. Wiringire Uwiteka kuri 6. Reka tubasome ngo uhore umwemera mu migendere yawe yose, nawe azajya akuyobora inzira unyuramo. Noneho rero aha hantu ushize wa 4 twirwaha, ariko dukubitana n'umugabo bita Yosefu. Dukubitanye na Yosefu, aza ari umuntu kweli, kandi ahagaze akubwira, wumva mwahuye n'umuntu ushobora kugendana nawe mu nzira akaguhura. Ukumva ibyanditswe abyirukamo byose arabizi, ariko inyuma yabyo uganire nawe ufite wa mwuka w'Imana uri muri wowe. Hari aho ugera ukumva yagonze igikote, uhita ugatanga ntabwo ariho, ariko si umuntu n'ubundi wabimenye, kuko nabakoresha rero hari ubundi bwenge bw'Imana ashobora kuguha iyo mpumuro iri guturuka mu muntu, ugashaka wumva n'icyo ari wavuga. Ni ukuvuga ngo hari igihe tujya tuvuga ngo twizeye, nawe bakavuga ngo twizeye, twanavuga ngo bakavuga ngo natwe nuko turarizi. Umuntu agahaguruka ajya kuri, ariko udafite bwa bwenge tubwanga, ari bwo bwenge bwa Kristo. Uvuga gusa ngo igihe kiragerwa kugira igikuta, igihe kiragera ukabunga poto. Ni ukuvuga ngo kugira ngo tuvuge ubumana nyakuri, ni ukubanza kurekura ibyo ufite byose. Ukabanza kurekura ibyo ufite byose bya muntu. Iyo tuvuga kuvuka ubwa kabiri, tuvuga ubwa kabiri atari imyumvire yacu,
hakabaho imyumvire mishyashya. Imyumvire mishyashya habanza kubaho ya myumvire yawe. Ariko abantu barashaka kujya mu ijuru bakajya bahagaze uko bari, ndetse bamwe bifuza kuzazamuka nk'uko babwirwa ngo ba Eliya bagezeyo ngo badapfuye na ba Enoki. Ariko nyamara ntabwo ari ukuri, kuko iyo tuvuga ibingibi by'ubumana tubivuga dushingikirije ko aho twebwe tuzaba ntitunahazi nk'uko bikwiriye, kuko tutarahana ntituzamenya imibiri tuzaba twambaye yari Imana yatugeneye. Iyo tusoma twumva ari imibiri myiza, ari n'ubwiza bw'Imana, ariko twebwe tudashobora kugereranya ari ubuhe. Ariko abantu barashaka kwinjira bamaze kubugereranya no kumenya ubwo bwenge bazicarana ubwo bazaba bicaye. Nibyo Yesu yababwiye burya atarazamuka, arababwira ngo icyo nzi cyo ngo nuko nzi ko uko tuzasa ni kurerekana, ngo icyo akora niyerekana niyo bana, ngo tuzi ko icyo nzi cyo nuko nzi ko niyerekanwa tuzasa nawe. Asatise twagera ngaho tugatangira kugereranya ngo hari imibiri yo mu ijuru, wayibwawe nande muzi ari iyihe, njya kuburana imibiri yo mu ijuru kubera icyo nzi nuko zicara mu ijuru kandi ngasanga Yesu uko azaba ari kose. Ibyo biramagije kwishimira ubwo buzima busa n'ubumana nagiye gushakisha ngo ngereranye ngo barasa gutya ngo bumeze gutya, ahubwo nzi ko Imana iri mu ijuru yaneguriye ibyiza kandi bisa nayo. Ibisa nayo rero ibindi byo kuba zasa n'igiki zasa ntabwo si ibyanjye. Nishimiye ryahishurirwa yamara ibyo gusa n'ubumana gusa, kandi nkamenya ko nyuma y'ubu buzima mfite ubundi buzima bwiza bw'iteka butazongera kubabara ukundi. Ibyo mwumva bimagije rero. Icyo ni ubwenge rero, ntabwo ari inyama n'amaraso bishobora kubiha umuntu kugira ngo ahishurirwe amenye yuko inyuma y'ubuzima dufite. Iyo twahageze ibingibi tubibona ntabwo tubivuyemo, twaba dufite amahirwe, kuko tubibona ko nta nyungu, ahubwo twamaze gushyikira icyiza kiri imbere kurusha ikindi. Noneho tugakorera cya cyiza rero bigatuma bwaba umuntu bupfa, noneho ukaba ku bundi ubuzima bw'undi muntu utari ubuzima bwawe. Aho rero amaboko yawe uyavanayo, ubwenge bwawe ukabuvanayo, ibyo wumva ukabivanayo, ukiberaho muri ubwo buzima bw'ibindi wumva abandi badashobora kumva. Kuko umubiri n'amaraso bidashobora kumva ibyo ngibyo, ahubwo hari ikindi kiba hari lisansi ukoreramo itandukanye n'iyi ngiyi twicaye mwanga, bituma wumva ibindi bintu ukagira ibyiringiro ati nivuye ahangaha iwanjyeho niho ndiho nsiganirwa n'ushaka ugakorera amaso. Haleluya. Reka ndabibwira Imana yawe ko numva nifuza kugira ngo muri wowe ubusobanurire igihe turi mu cyari cyo twicaye, ukivaho wowe amaboko yawe ukayavaho n'imbaraga zawe ukazivaho n'ubusobanuro bwawe ukabuvaho no gushyira mu buryo kugenekereza ukabivaho, ahubwo ukibeshezaho. Haleluya. Nabwenge ari Kristo Yesu. Imana ishimwe. Ese twanisha murakoze cyane. Turabakiriye ikindi cy'umunsi mwende mu ikaze. Ni ukuri kose hari igihe kimwe, hari igitondo kimwe bituvuga bizasohora, abantu bakabibona mu maso yabo kandi bakabyumva. Hari igihe kimwe abantu bazabyumva. Nanone dusaba niba ari mwashyitsi bifuje guterana natwe ngo begereje utubakire. Niba hari abashyitsi bifuje guterana natwe ari ubwa mbere, begereje utubakire. Murakoze cyane muri data. Baguhe mikorofone twibwire.
natwe tukiyegereza. Murakoze cyane. Hama Yesu Gospel. Murakoze cyane. Haleluya. Nitwa Juvenali, turutse hano hirya ku Gitega. Naje kugira ngo dufatanye kumva ijambo ry'Imana bikurije ko njyanye amatwi kuri radiyo nkumva ubutumwa ko butambuka. Murakoze cyane. Turabiyegereje n'imwe mwikaze, kandi tumaze kubiyegereza ntabwo tubiyegereje nk'aho tubwiye mu ngwino hano wongere utahe duse n'aho dutandukanye, ahubwo turashaka ko tukwiyegereza nka mwene data uyu munsi uri guterana natwe, kuko hari icyatumye uhaterana. Hari n'igihe kirekire umaze udaterana, n'igihe wabyumvise ntubyiyumvemo, ariko uyu munsi ugera igihe cyo kuvuga ngo reka ngende n'ubundi tubane. Ndakwinjize nk'uko wateye ntabwo kuvuga ngo tubane, n'ubundi ukwiye ufungura umutima wawe kugira ngo ubwire Imana igufashe kurushaho kumva ibyo tuvuga, kugira ngo nawe uhitemo icyo ushobora gukora ukibwirijwe n'uburyo winjira kugira ngo agufashe kumva ibivuga, byakubera byiza cyane kurushaho tubana wumva ibivugwa. Nyambabara ko hari igihe kimwe tuzatinya tuzahagarara muri uru rusengero dufite ikibazo gikomeye cy'abantu baje bavuye mu nsengero zabo bazanye n'imiruho bafite yo kubasaba ibyabo, tugaterana kugira ngo turi kumwe na bene data ariko bahunze gukora, ariko batigeze bumva igituma bagomba kuza aha ngaha. Kaba ari akaga kuba warahunze ibya cumi n'amaturo n'inyubako no gufasha utigeze wumva ikigenderwa gitumva aho wari uri, kuko kuva aho twari turi ntabwo twahabanywe ngo twatinye gukora no kubaka no gukora ibindi, ahubwo hari icyo twumvise ubutumwa bwiza, twumva tutagira aho tubuvugira, tutagira n'umunezero, kuko twari dufite umwobo utuzura, dushaka aho dushobora kuzura kugira ngo twumve bene data duhuje kandi dusangiye. Byanze bikunze uje muri ubwo buryo waba ufite ikibazo gikomeye, waba uri umutindo wo kubabara, wari ukwiye gusaba Imana kugira ngo aha tuhicarane hari igihe haduhuye, duhurijwe no kumenya ubutumwa bwiza no kumva ubutumwa bwiza no gusangira na bene data. Murakoze cyane. Turayegereje kandi mu kanya ntabwo uba ukiri umushyitsi hano iwacu, uremerewe gukora kandi icyo turimo wadusangiza, wumva uhatwa n'umwuka wera cyangwa se wumva wasangiza bene so nk'urugingo rwacu, nawe n'umwanya wawe ufunguye kugira ngo ikigurire udufashe. Ntabwo duheza rero ngo runaka washinzwe ibingibi cyangwa ugenewe ibingibi, nawe hari icyo wakunda, hari icyo wafashisha iyi mbaga y'aba bantu. Niki iteraniro rimara? Iyo abantu bateranye kugira ngo bahugurane, bungurane. Mu mwanya wawe rero gutungura kugira ngo dufatanye. Muze wadushujeho dufashe dusubize kabisa kuvuga nabikurikirana cyane, kandi rwose byaramfashije kumenya iyo umaze kuvuka noneho bitangiye kubaho gute noneho nk'abantu b'Imana.
cyari ikintu cyiza kigaragaza kugira umuntu akura, kuko ubundi icyo Imana iduhamagariye Yesu ntabwo yatwehereje Kristo kugira ngo azaduhe ubugingo twigire mu ijuru gusa, ahubwo Imana yashakaga kugira ngo tube hano ku isi tugaragaza ubumana twamaze kwakira. Iyo umuntu amaze gukizwa rero ahita Imana ibonye uburyo bwo kugira ngo noneho yigaragarize muri we kugira ngo noneho ibashe no kugera ku bandi bantu babashe kuyimenya. Inyigisho nziza rero mumaze n'iminsi rwose nanjye byaramfashije cyane. Yesu ashimwe cyane. Ariko basuhuze usoma ijambo ry'Imana hano. Muri Luka igice cya mbere umurongo wa 35. Luka igice cya mbere umurongo wa 35. Marayika aramusubiza ati, umwuka wera azakuzaho n'imbaraga z'isumba byose zizagukingiriza, nicyo gituma uwera uzavuka azitwa umwana w'Imana. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Hano turabona umwuka wera aza kuri uyu mwari witwa Mariya, aramubwira ati uwera uzavuka azitwa umwana w'Imana. Kuvuka kwa Yesu Kristo, umwuka wera niwe waje muri Mariya, hanyuma uwera ajya mu nda, arangije avutse aba umwana w'Imana. Icyo gikorwa cyabaye kuri Kristo, natwe nicyo cyatubayeho kugira ngo tuvuke, natwe twabyawe n'umwuka. Umwuka wera bazatsinda ab'isi abemeza iby'icyaha. Hari abantu benshi turimo twitiranya, tubabona mu nsengero na hehe hose, ukagira ngo baravutse ariko ntabwo bigeze bavuka. Kugira ngo umuntu avuke ni uruhare rw'umwuka wera agira mu muntu. Ushobora kuba nawe uri hano wari yumvise wenda kwandamage nk'uko yarimo kubivuga, ukabona idini wenda hari ibyo ubona rikubangamiyeho, ukavuga ko ari ahantu ubona batuje, ubona biga ijambo ry'Imana cyane, nawe ukiyizira ukavuga kandi naguke ntoya n'abantu bashobora no kumenyana, ashobora no wenda hari ibintu waba warakunze hano ukavuga uti nanjye nzajya nza hano mfatanye nabo. Ariko umwuka wera ataragizemo uruhare muri wowe, nta umuntu aba agana ubusanzwe. Ibyo tujya tubyitiranya, ukabona abantu bari mu rusengero ariko abantu bafite gahunda y'ikintu kiba cyabazanye mu rusengero. Ugasanga umwe wenda nk'umusore avuga ati nahabonye inkumi nziza akigirayo, undi akavuga ati nanjye nahabonye abantu bakomeye bashobora kumushakira akazi. Abantu benshi bafite uburyo bwinshi cyane tubona bajya mu materaniro, ariko ni byiza cyane kuba ujya gusenga ariko umwuka wera yagize uruhare muri wowe, akaza akagutsinda, agatsinda umutima wawe, akakwemeza ko uri umunyabyaha rwose 100% kandi ukatiwe kurimbuka. Ugomba gupfa kubera ko uri umunyabyaha, kandi ibihembo by'ibyaha akaba ari ugupfa. Icyo ngicyo ni cyo umwuka abanza gukora mu mutima w'umuntu, yarangiza noneho akaguhishurira Kristo. Noneho wapfuye azira ibyaha byawe byose, wamwizera ukamwakira ukaba uravutse. Iyo uvutse rero nawe uvuka uri uwera, nk'uko Yesu Kristo nawe yavuze ngo uwera uzavuka. Nawe umwuka wera abyara abera. Iyo amaze kubyara abera nibo b'abana b'Imana. Abana b'Imana rero ni abera babyawe n'Imana, nabo bakaba abana b'Imana. Imana ishimwe cyane. Ahangaha tubona nanone mu Baroma ibice 8:29 avuga ngo Yesu Kristo ngo ni imfura muri bene se benshi. Dufite grand frère wavutse nk'uko natwe twavutse. Nawe turabona hari yabyawe n'umwuka. Umwuka wera yaje muri Mariya, abyara uwera wisumba byose, uzitwa umwana w'Imana. Urumva rero ni imfura nawe muri bene se benshi, nabo bavutse muri ubwo buryo. Yesu ashimwe cyane. Kuko twebwe turi hano ku isi ariko dukomoka mu ijuru. Dukomoka mu ijuru, twavuye mu ijuru tuza hano ku isi, kandi tuzava ku isi none twongeye dusubire mu ijuru. Hari akana k'agakobwa mfite muri ino minsi karaje nyine kiga muri secondaire, ariko kavuye hano, kavuye iwanjye kajya ku ishuri,
none amashuri kararangije gakongera gafata igikapu cyabo kongera gakamuka cyari cyamujyanye kujya gushaka amanota, ashobora kugira amanota meza cyangwa se akagira amanota mabi, ariko ibyo ari byose aho yavuye niho yongeye kugaruka. Sinzi niba murimo munyumva aho ngaho. Natwe twakomotse mu ijuru, tuza hano ku isi dufite misiyo, ariko turangiza aho tukajya tugasubira iwacu, nta nkomyi, nta kindi kariya kayenise kanjye ntabwo kavuga ngo noneho ngo ugiye gutaha i Muhanga cyangwa se kuzajya i Butare, wapi, aho kavuye kajya ku ishuri niho kongeye kagaruka nanone gafite amanota meza cyangwa mabi, ariko ibyo byose kaje iwabo. Yesu ashimwe cyane. Natwe rero ababyawe n'uwo mwuka, Bibiliya avuga ngo ikibyarwa n'umwuka ni umwuka, ikibyarwa n'umubiri nacyo ni umubiri. Nk'uko umwuka w'umubiri bari, niko nabo uko ab'ijuru bari nanone. Twebwe twavuye mu ijuru, turi hano ku isi, kandi turava ku isi nanone kongera gusubira iwacu mu ijuru. Yesu ashimwe cyane. Umwana uzavuka azitwa uwera, umwana wisumba byose. Uko Kristo yavutse, nanjye niko navutse, nanjye nabyawe n'umwuka, kandi ikibyarwa n'umwuka ni umwuka, ikibyarwa nacyo umubiri nabyo ni umubiri. Ibi bintu kubimenya bene data ni byiza, kumenya ko uri hano ku isi utari nta bisi. Nubwo abantu babona tugenda, ariko twe ntabwo turi abisi. Twebwe twakomotse mu ijuru. Ariko ndavuga abavutse bwa kabiri, kuko ivuko rya mbere ryo twese tubarihuje, ba papa na ba mama barabonanye turavuka, ariko Imana yateganyije ko none uzongera kubyara umuntu bwa kabiri abyawe n'umwuka. Ubwo Kristo rero ngo yaje kuba imfura muri bene se benshi, niwe mfura muri bene se, muri twebwe, kandi aho ari natwe niho tuzaba, kuko twese twakomotse mu ijuru, kandi niho n'iwacu n'ubundi ni mu ijuru. Ijambo ry'Imana rivuga mu Bafilipi 3:20 rivuga ngo ariko twebweho iwacu ni mu ijuru. Yesu ashimwe cyane. Ndi hano rero mba nishimye, azi ko ndi muri bene data, kandi Imana ifite umugambi wayo kuri twebwe. Icyo yifuza ni ukugira ngo tugaragaze ubwo bumana bwayo buri muri twebwe, isi yose ibashe kumva. Ese buriya mwari muzi ko abakristo duhagaze nk'uko ijambo ry'Imana ribitubwira, iyi si yose twayihindura? Abantu bose bategereje kubona uwo mukristo. Uwo Kristo bavuga, iyo Mana bavuga, nta muntu umwe utayikenera. Abanyamadini bose, abirukanka house, abasilamu, ababudiste, abandi bantu bose bakeneye kumva iyo Mana yabi hano mu isi. Barayumva ariko bakayibura, ariko bayibonye bose bahinduka bakayikurikira. Ariko abantu bajya batwibeshyaho, abantu beshya ku bandi, kumva ko tuzi kuvuga cyane, turi intyoza, noneho umuntu akagutega amatwi, akaza aje kureba koko iyo Mana yaguhaye kuvuga amagambo meza n'ibintu byose byiza, ariko yagiye ugasanga yaza yavuga ese bimeze bite, ese nawe ameze gutya, bigatuma abantu bifasha. Niyo mpamvu ubona abantu amadini barayahaze, abantu baracecetse, bibereye mu ngo zabo, ntibashaka kugira gute gukomeza kureba, ahubwo bakeneye kubona ubwo buzima bw'Imana bugaragara kugira ngo byose. Ndagira ngo mbabwire rero, mushobora guhindura isi. Ubuzima bwanyu, ijambo ry'Imana rishorewe n'imbuto, nk'uko mumaze iminsi mubyiga, isi yose babasha kuhindura. Abantu bose bakaza kubareba. Iryo tandukaniro ry'abo bantu b'ijuru bagaragaza ubumana muri bo, bigatuma abantu bose babasha kuhinduza. Nta dini na rimwe abantu bakomeza kubamo kandi bamaze kubona ibikorwa by'Imana n'abantu Imana irimo kugendagendera mu buzima bwabo. Isi yose twayihindura. Yesu ashimwe cyane. Dusaba Imana yo kugira ngo abo bantu bakomotse mu ijuru, bavukiye hano ku isi, batameze nk'abandi bantu, babashe kugenda bagaragara ku isi yose. Kandi ndagira ngo babwire ko Imana iri kumwe n'umuntu wese wamaze gusobanukirwa inkuru nziza, kandi yiteguye kwigaragaza mu buzima bwacu, kugira ngo isi n'ubundi habonekemo abantu bo kuramya Imana no kuyihimbaza, kuko Yesu Kristo yavuze ngo uko data yantumye nanjye ndabatuma. Yesu ashimwe cyane. Imana ibahe umugisha rero, mwakoze cyane.
ariko yabanje mbere yo umuntu dutegereje gukiza ko azaba yabanje ijambo rivuga ngo naho twebwe nubwo avuga ngo niho dutegereje gukiza ko azaba ariko yabanje ngo naho twebwe iwacu. Iyo tubivuga rero twe tubihamya nk'aho iwacu ari mu ijuru kandi tutabishidikanya tubyemeza ko ari kuri. Reka pasiteri basuhuze. Isashimwe. Haleluya. Baje kubaramutsa mwese mu izina rya Yesu. Igitondo cyiza, umunsi mwiza, umunsi w'icyumweru. Bose nzi cyatumye bawita icyumweru, ariko icyumweru urumva nyine ni ikintu cyumweru. Umunsi wejejwe. Kubera rero umunsi Yesu niba bivuze neza ati ntabwo abantu babayeho ku bw'isabato, ahubwo isabato niyo yabayeho ku bw'abantu. Umunsi kuba wejejwe burya ntabwo ari ku bw'uwo munsi, haba hari utumye uwo munsi wera. Watumye rero icyumweru cyangwa se umunsi wa karindwi wera, cyangwa se umunsi wa mbere w'icyumweru wera, ni umwe witwa Yesu. Uwo Yesu rero ni nawe bwenge nk'uko twakomeje kubyumva aha ngaha. Ariko ni data watangiye avuga Gustave ari na Venusti, yewe n'uwo nguwo uwera winjiye mu nda ya Mariya, urumva ni Yesu tu. Ni Yesu ukivugwa aha ngaha. Niwe uduhurije aha ngaha rero kuri uyu munsi w'icyumweru, umunsi yatsindiyeho urupfu, umunsi yazukiyeho. Turaha rero tunejejwe n'ibyakozwe, ariko kandi tunejejwe n'ibigiye gukorwa nanone aha ngaha. Kubera yuko ntabwo tujya duterana ngo tuvire mwaho. Waviriye mwaho ntiyagarutse, ariko wagarutse nuvuga ngo hari akantu yakuye ahantu. Abashyitsi bacu rero Imana ibaha amahoro n'imigisha, wicare mutuze n'amateraniro y'abana b'Imana. Ubwo namwe nka bene data ntabwo muhejwe, mu kanya namwe wumva hari ikintu kimuhata mu mutima we nawe aragira icyo adusangiza. Rero numvise uyu munsi nshaka gusa n'ujya inama gatoya, nshaka kujya inama, nshaka kujya inama nshingiye ku cyanditswe mu rwandiko Paul yandikiye Abiroma, igice cya mbere. Urwandiko Paul yandikiye Abiroma, igice cya mbere, ku murongo wa 20. Duhere ku murongo, ase twisomere uyu murongo wa 22 na 23 gusa. Umurongo wa 22 na 23 uragira uti: biyise abanyabwenge bahinduka abapfu, maze ubwiza bw'Imana idapfa babuhindura ibishushanyo by'abantu bapfa, n'iby'ibiguruka, n'iby'ibigenza amaguru ane, n'iby'ibikururuka. Ngiye gusubiramo. Biyise abanyabwenge bahinduka abapfu, maze ubwiza bw'Imana idapfa babuhindura ibishushanyo by'abantu bapfa, n'iby'ibigururuka, n'iby'ibikururuka, n'iby'ibigenza amaguru ane, n'iby'ibiguruka. Ngiye gusubiramo mu 23. Maze ubwiza bw'Imana idapfa babuhindura ibishushanyo by'abantu bapfa, n'ibiguruka, n'iby'ibiguruka, n'iby'ibigenza amaguru ane, n'iby'ibikururuka. Ubwiza bw'Imana idapfa, ubwiza bw'Imana idapfa babuhindura ibishushanyo by'abantu bapfa.
ejo numvaga audio y'umukozi w'Imana umwe hano, hari mwene data umwe aza rimwe na rimwe gusengera hano, ariko ubundi afite ahandi asengera. Afite rero muri iyi minsi ububyutse bwo kunyoherereza utuodiyo tw'amateraniro yabo aho bateranira. Noneho ndabikurikira, amaze iminsi mbikurikira, numva kabisa aho byerekeza ni kure cyane. Hari abantu bari gusumba Imana aho bukera. Afite ubwibone ku buryo ubu ngubu ari mu rwego rw'Imana. Ari mu rwego rw'Imana. Noneho nasoma iki cyanditswe nkibaza, ariko aba ngaba kweri ko bafite ubwenge bwinshi, ariko ubu bwenge bwabo aho ntibugiye kubagira abapfu. Wa mugani w'igitabo cy'imigani ko aricyo kivuga ngo y'ubwibone bwaje, ngo burya ngo kugwa nabyo biba byegereje, biba biri hafi aho ngaho, bigucungiye hafi. Iyo watangiye kuzamuka tukwiyumvamo, ariko urakiyumva byibura mu bindi bintu. Urakiyumva mu mafaranga wenda uyafite, urakiyumva mu bwenge bw'isi wenda uri dogita, urakiyumva mu bintu ariko iyo ugeze ku rwego rwo kwiyumva wigereranya n'Imana, burya uba ugeze ahantu ku muporomoko, ahantu ushobora kunyerera bakabura n'igufa batora. Iyo utangiye kwigereranya n'Imana, ubigize abanyabwenge bahinduka abapfu. Noneho ngo bafata ubwiza bw'Imana idapfa babugereranya n'umuntu upfa. Ubu ngubu babwiye none nk'uko bahagaze imbere, ababwira nti ubu rero niba mutazi Imana mujye mundeba. Niba mutazi Imana, ninde utazi Imana ahangaha bagashyira hejuru? Niba mutazi Imana rero mujye mundeba. Ugomba mwoze iki? Nimumbwize ukuri, nk'ubwo mbavuze iki? Uko nabisobanura kose, kuko n'ubundi bafite ubusobanuro, ariko uko wabisobanura kose ubukwiri urandeba ukambona nk'Imana. Undebye gutyo wabona ndi Imana. Imana yagukoreye. None se byankoreye se oya jeba abatarabona Imana nibandebe. Abatarabona Imana nibandebe. Banigize Imana, ariko biramaze byibura ndumva ibyo ngibyo bipfa kumvikanamo cyangwa se biciriritse nk'ukuntu. Ariko noneho tekereza iyo Mana yera, ubundi ngo ituye mu mucyo utegerwa. Imana ituye mu mucyo utegerwa. Ubundi ngo mu bamarayika, iyo arebye mu bamarayika ngo babonamo amafuti, ariko yareba n'ijuru ngo ikabona ritera mu maso yayo. Noneho nkubwire nti sasa jya undeba, niba ushaka kumenya Imana uko isa, ndeba. Ubwo kweri iyo Mana ubu yitutse igitutsi kingana iki? Urumva gifite icyo gitutsi hari ukuntu wakira. Imana isa nanjye kweri, iyi ni Imana. Gahora ihene ibwira izindi hene ngo murabona umude kandi uri ihene vrema. Oya kwizamura birasanzwe mu bantu. Kwizamura ni ibintu bisanzwe mu bantu. Kwiyemera bibaho mu bantu. Nubwo nyine waba ugaragaje ubugoryi, ariko ntabwo ni ikigoryi nyine cy'umuntu.
ariko noneho utekereza kumanura imana ukayihindura umuntu. Imana ukayihindura umuntu, ukayigereranya n'igishushanyo cy'umuntu upfa, umuntu w'ubutaka. Iyo mana kweri, iyo mana ubwo ariko imana irihangana we, ariko nagukubita urushyi ntiwavaho ukibivuga pa. None ntuzi ukuntu yagenze Herode yishyize hejuru bati bantu, kandi ari abantu bamushyize baramwogeza gusa, ntabwo ari si umuntu uvuze n'Imana. Kumbe marayika yari hafi abamuharushye, inyo zigwaho ako kanya umuntu umubiri uhinduka inyo. Ako kanya uramanura imana ukayigereranya n'umuntu upfa. Nebukadinezari we nta n'ubwigeze avuga imana, we yarase gusa imirimo ye yakoze. Toke baza ujya kurisha imyaka 7 mu ishyamba kugira ngo wumve neza kuri inyamaswa kimwe n'izindi. Nta kenge ufite uretse ko naguhaye nta kandi. Ni ukuri hari ibintu biteye ubwoba, hari ibintu biteye ubwoba. Bamugane harya ni mu muntu wa Hebraya baba ngo erega ngo biteye ubwoba gusumirwa n'amaboko y'Uwiteka. Gusumirwa n'amaboko y'Uwiteka. Uzize ikisi, uzize ubwibone gusa. Cya gitambo cya Kayini batubwiraga, Gustave atangiye hano atubwira igitambo cya Kayini, kintu kijyanye n'imyumvire ya kimuntu. Umuntu aribwira ngo iki nicyo gikwiye, iki nicyo cyiza, kandi noneho urakabikora mu bundi buryo cyangwa mu zindi domaine, mu bundi buzima. Ariko noneho mu Mana niba byiswe iby'Imana ugashaka kuzana ubwo cakarafu bwawe, ndakubwiza ukuri wikururira ikibazo. Niba dusenga tukaba tuzi iyo dusenga, twari dukwiriye kwishyira mu mwanya wacu, nayo tukayiha umwanya wayo. Kuko nituyubaha nayo izatwubahisha, ariko nituyisuzugura tuzahinduka amacumu. Twirinde ubwibone rero. Iyi niyo nama ya mbere nagiraga bene data. Mu kanya ubu ngubu abantu bagiye gufunguka bavuge ibibahata mu mitima yabo. Ibyo byiza by'Imana wahishuriwe muri wowe bisangize bene so, ariko kandi uzirikana yuko ibyo uri kuvuga byose uri kubivugira imbere yikomeye cyane yo mu ijuru. Iyo Mana dusenga irakomeye, ariko se ikomeye nka ngarambe? Iyi Mana dusenga ikomeye nka ngarambe? Ikomeye nkande? Wayigereranya nande? Iyo Mana dusenga wayigereranya nande? Umwanzi rero ukuntu ari mubi, hari ukuntu ahindura imvugo agasa naho ayigoro yayigize nziza, ngo none se ngo Imana ngo siyo yatwise Imana, ngo namwe muri Imana, yaturemye mu ishusho yayo. Ubu Imana isa nanjye kwe yaba ifite ishusho mbi. Iyi Mana isa nanjye sinzi niba yaduhuriza aha ngaha kabisa. Ubu mwaje hano muje gushaka Imana isa na ngarambe? Isa natwe uzi twayigumaniye mu rugo n'ubundi. Ibyanditswe Imana gufite mu rugo ngo Mose yaraharebye, ifite ibintu byose yose, n'inkoko ibundikira abana bayo, ibintu byose ni intare n'umuntu, amaso irababara irafuka.
mama aravuze ngo ko ari ibyanditswe zitugire gute nicyo kibazo ni ibyanditswe nyine rero mujye mudusobanurira ni ibyanditswe ariko n'utazi ibyanditswe wa mugani wa kenisi navuze ati utabona we nta ninukiriza utabona we nta ninukiriza kuko nawe ushyize mu bwenge urareba ugasanga imana isa natwe ese ko byanditse no mu mubiri sobanura impamvu byanditse oya tutiriwe tujya no mu byanditswe tutiriwe tujya no mu byanditswe ugakoresha ubwenge gusa imana yaguhaye guhinyuza imana kuko kuba uriho reka nyihinyuze kuko imeze nkanjye sinayisenga ubwo sinayisenga none se umwuka w'imana niwe umbwiye niwe umishuriye yuko iyo mana isa nanjye cyangwa niwe umbwiye ngo nikubite ku gatuza ngo ndi imana ngo ushaka kubona imana aza ndebe ni umwuka w'imana ubimishuriye turi abana b'imana ariko si uburyo turimo abana b'imana ni ubu ngubu turimo kuvugira amanga nibyo bigomba gusobanurwa mumpaye uruhu basa n'ibyo kuko wowe mpamvu wowe cyangwa n'undi wese wahishuriwe impamvu ufite ibintu usa n'uhinyura muri bibiliya ntabwo ubihinyura ahubwo warahishuriwe ikirimo noneho rero undi we akabibona akavuga ngo uyu muntu ari kurwanya imana imana yambwiye umuteramo noneho ari kumvira icyo rero wahishuriwe nicyo kigomba gusobanuka agisobanurira umuntu wese ubona mama abajije neza uretse ko byanditse noneho tumaze gusoma ahangaha ku murongo wa 22 na 23 abaje nyuma ubwo twasomaga mu Baroma igice cya mbere umurongo wa 22 na 23 biyise abanyabwenge bahinduka abapfu maze ubwiza bw'Imana idapfa babuhindura ibishushanyo by'abantu bapfa n'iby'ibiguruka n'iby'ibigenza amaguru ane n'iby'ibikururuka ubwiza bw'Imana idapfa babuhindura ibishushanyo by'abantu bapfa ubwiza bw'Imana ukabuhindura ubw'ibishushanyo by'abantu bapfa mbese Imana ukayigereranya n'ikintu gifatika urumva ukuntu wabaye umupfu urumva ukuntu ubupfu bw'umuntu bugaragara ni ugufata ubwiza bw'Imana idapfa noneho ukabushushanya n'ubw'umuntu upfa cyangwa ikindi kintu gikururuka ikiguruka ikigira gito ukabugereranya ngira ngo aho kugira ngo twumvishe abantu ukuntu twabaye ibitangaza tukava mu rwego rw'abantu tugahinduka Imana wagombye kwanza kubanza kubumvisha uburyo iyi Mana rukundo iyi Mana rukundo yemeye kwihindura umuntu none ugatangazwa n'ibyo kwanza nkanjye ubukwe Imana yishushanya nanjye gute kubera iki aho kugira ngo njye nizamure nishushanye nk'Imana kugira ngo nyirireho selfie urabona ushatse ukabona muri nko mu kirori ahantu wenda mwagiye mu bukwe bw'umwana wa minisitiri runaka noneho wenda perezida we ntabwo wamwegera ariko ntihabura n'undi mu minisitiri mbese naho ngaho ujya kwifata selfie mu rugo ariko kuvunikira bare nyuma namenye uburyo baguterura tekereza none ubonye minisitiri runaka cyangwa diregiteri runaka nawe urate kumuryaho ka selfie Imana nayo ni uko bayigize Imana bareriramo kugira ngo bagaragaze urwo rukundo rw'Imana rwatumye yambara umuntu ikishushanya natwe
ikaza hano, bambara kamere ariko ndababwiza ukuri, kutamenya ariko se ni ukutamenya. Umuntu avuga ngo buriya kweri ntabwo baba babyumva. Gusinda ubumenyi yani ukurengwa, ni umurengwe mu guca ku ruhande ntiwamumenya, ni umurengwe utamenya uko usobanura. Aho watanga ubundi wagombye niba wapfa, niba uzumvise neza, ni ugusinda ibyanditswe, uzumvise neza kumva iyi Mana ituye mu mucyo utegera, iyi Mana yera ku buryo ngo n'ijuru ritera mu maso yayo, noneho iramanutse yambaye umubiri, ije kubyarwa n'umugore, ibayeho hano, none barayikubise, barayishinyaguriye, barayishe, none irapfuye, irazutse, isubiye kugira gusa ngo ikize ubugingo bwanjye. Ubukweri nayiriraho serifiko, numvise neza icyo kintu yankoreye. wakwigereranya nayo? Ntakwigereranya nayo, yewe ndi ahubwo se ko mba numva hamwe iravuga ngo abo yamenye kera batoranije gushushanya n'ishusho y'umwana, ahandi mu Baebrania bakavuga ngo icyo cyatumye yari akwiye gushushanya. bibaza rero washushanyijwe mu ishusho y'umwana w'Imana, urenga icyo yagiriwe cy'ubuntu, noneho akitwa Imana, akitwa Imana, akigira Imana. Imana igashushanywa nawe, aho wowe kugira ngo ashushanywe n'Imana. Imana yakugiriye ubuntu, iraza yishushanya nawe kugira ngo ibone uburyo igufasha. Niyo ibikoze kubw'ineza yayo kugira ngo yishushanye nawe. Noneho irakuzamuye, irakuzamuye kugeza ku rwego noneho utangira kuyifata nka mugenzi wawe. Nanjye uko mumbona ngandi Imana, uri Imana cyangwa uri shitani? Mbona Mose yanegosiyaga nayo, mbona Mose yanegosiyaga nayo, akayigira inama. Ishitani kuko ninde tekereza bagukuye ku muhanda uri mayibobo, barakuzanye no mu rugo rwa perezida bagushyizemo nka wa wundi Mefibosheti. Ubu kweri Mefibosheti kurinda apfuye hari ubwo yigeze yibagirwa aho yavamo. Mefibosheti yari kwigereranya na Dawidi, nubwo yariraga ku meza amwe nawe, kandi uwo ni umuntu ni umuntu ariko ni umwami. Imana ikuraruje ahantu mu mwobo, irakuzanye ikwicaranye njanye n'ibikomangoma n'iki, wamara guhaga ngo ubunanye ngo mumbonanga ngo ndi Imana, mbese ukazana confusion cyangwa se ikintu cy'urujijo mu bantu ku buryo abantu batabona itandukaniro nyine hagati yawe n'Imana. ubwo si n'ubutumwa kubera ko ibyo ntibizana confusion mu bantu. Ubwo ni ubutumwa ki? Ubwo ni ubutumwa ki? Ko ari ubuvuye ikuzimu bwo ngubwo buzamura umuntu akajya kuri icyo ngicyo. Impamvu umuntu afata Imana akayishushanya mu rwego rw'inyamaswa, mu rwego rw'ibiti n'ibiguruka n'abantu, icyo ahubwo ni ikimenyetso simusiga ariko abantu batayizi. Icyo ni ikimenyetso kigaragaza ko batayizi, kuko ntishushanywa, ntacyo wayishushanya nacyo. Iri hejuru cyane yibwira. Kuko watangiye kuyishushanya ugatangira kuyerekana mu murongo utari wo, ni ikimenyetso kigaragaza kwinjije bitangaje. Yego, Imana wayigereranya n'iki? Imana uko ibi ngibi birenze kwisumbukuruza, birenze kwisumbukuruza, kumva kuri ku rugero rumwe n'Imana. Kandi ubwo mu izina ryo kwizera, ngo kwizera, ngo tugomba kwizera ko tumeze uko ameze. Ibyanditswe birahari kweli, twafatanye na kamere y'Imana. Hari umuntu bazereka vuga, hari umuntu nkimara kumenya ubutumwa bwiza, ubwo nyine niwe nasanze kugira ngo abashe kumvishurira neza ibyanditswe. Noneho
rugo arampamagara noneho ndavuga nti reka mpe madamu avugane n'uyu mwene data wamenye ubutumwa bwiza bavugane ndamumuha ati ninde se nshuti yanjye mwene data ati ndi Imana madamu yahise yumirwa aravuga ati Imana noneho mutangiye kwiyita Imana koko icyo kintu ngo nzagihandure byafashe igihe ndabana ntangira kwisobanura nshaka ibyanditswe n'iki urumva mu by'ukuri yaravuga ati ndi Imana numva nanjye ntakayahabwe nkabasha kuri telefone ngo ndi Imana ngo bose ariho arahari rwose ubu ngubu kandi umubarira guha ibyanditswe akakwereka ibyanditswe cyane reba rero kubwira umuntu ngo ndi Imana amera nk'uhanukiwe n'ijuru cyangwa Narabaza ngo ndi umwana w'Imana. reka darabati ndi Imana ni Imana uravugana n'Imana mudamu arongera amusubisha ndavugana nande uravugana n'Imana umva mu by'ukuri kugira ngo azanyume byafashe igihe kirekire yaravuga ati ibyanyu noneho nisezeyeho ntabwo oya ubundi ni uko bitangira ari nk'imikino wumva bisa naho birimo akantu k'akenge vuga ngo urabona ngo Imana ngo ntiyatugize ngo Imana uretse ngo muri Zaburi ngo ntibyanditswe ubundi ngo ikibyawe n'Imana se si Imana bigasa naho biri mu bwenge gusa n'abirimo logike ariko ntabwiza ukuri inyuma y'icyo gitekerezo haba hari ikintu hari ikintu cyihishemo umugabo witwa Migurumiko hano i Burundi Migurumiko niba akiri mu mpimba niba yarapfuye ariko wenda yapfa twari kumenya uwo nguwo niganire n'umudogiteri dogita kabisa waminuje ambwira urya niwe Mana yanjye urya niwe Mana yanjye none ejo bundi hari Nyamirambo numvise abandi nabo berura kabisa ngo uriya profete ngo niwe Mana yacu mucunguzi wabo umutindi nyakujya Mana yanjye yagukira se umutindi sugira ngo ukura mu ya prema nyabuneka mureke twemerera Imana itugenze uko ishaka mureke twemerera Imana itwigenzereze uko ishaka tureke ibintu byo guhanga ubu buhanzi nibwo Yesu yaje kudukiza niba yaratubyaye ubwa kabiri atubyaje ijambo rye rizima ni ukugira ngo tureke kugendera kuri ya myumvire yacu ya kera bya bihangano byacu kwa kwibwira tureke Imana iba Imana twihe Imana kugira ngo itugenze uko ishaka ariko nidutangira kuzuramo ubwibone Yakobo avuga ngo iki ngo Imana irwanya abibona ariko abicisha bugufi ikabahera ubuntu twagiriwe ubuntu n'Imana nta gihe tutazaba ikise bure wa mugani w'abandi basenga turi umunyorongoto Mana urabizi n'iki amazi ameneka ntayorwe tumeneka nk'uko bakandagira ikinyenzi urwondo bintu nk'ibyo ngibyo tubanze twumve kwanza ubwo buntu twagiriwe ariko waba waragiriwe ubuntu kweri kera niho twari dufite imvugo y'ikinyarwanda murengwe ngo harya ngo murengwe kino kugira ngo imvura ntizagwa uvura umutinda akagukanurira amaso tinzi kugira uriye Imana nayo itugiriye neza idushyizeho tutari dukwiriye kuba kugira ngo twamamaze ishimwe ryayo none dutangiye kwikubita ku gituza ngo natwe turi Imana
iyihe mana ko imana ari nyinshi ariko ni ibintu byaturinda hano